Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Eh, le monde part en couille. Non, j'ai du mal à imaginer ça. Hein? J'ai même pas fini avec les filles. C'est les garçons qui maintenant qui... Ah. Iki gitondo ntiwaba unakufata n'umukubuzo ukabukubura aha hantu nkibuka uburyo hasa, ahubwo uricaye uri gusinzira, ntabwo urara usinziriye. Boss, wari zamu wararusinziriye niko kazi kanjye. Ariko ku manywa ujya ufata amasaha makeya usinze uryameho nta kibazo. Nta kibazo boss, nta kibazo. Ariko kuri uyu mwanda aha ngaha ufata umukubuzo byose. Ngiye mu kazi nsanga wabitunganyije. Umugore nyine umugore wawe nawe yarabikora, ariko bose ugiye mu kazi. Ngiye mu kazi ubitunganye, ibi ntabwo ariho byaba birindiriye gusa. Aba umugore nawe wa. Mu buryo bwo nabyumvise. Bikagenda neza. Umushyitsi waza aha hantu yasanga ameze neza. Nabyumvise rwose, nabyumvise. Wikirirwa uvunika ngiye kubivuga, ni nko kuvuga ikintu ni nko kukibwira rwose. Ngiye ntagikoze ubu ngubu. Ubu kakanya bibaye nkaho nabirangije. Sawa, nizere ko nta kundi. Ahubwo akazi keza, akazi keza. Sawa, sawa, ndabikora rwose. Sawa, ni usanga wabitunganyije kandi sinzongera kukwibutsa. Sawa, turabikurikira. Niba arankanguye nyagupfa. Naraye mpagaze none ngo ngiye gukubura. Ubundi si umugore wa. Numvaga reka mbe nkukura, ariko se You get it? If you don't get it, forget about it. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. I don't want peace. Why are you running? Why are you running? It is smoky, Igbo. Obìnrin. Obìnrin. Look at my face. Like I could have killed a lot of people. This man. Let the poor breathe. Don't suffocate them. You be mumu. Ah, est-ce que les bébés, si on les bébés. Jesus. God have mercy upon us. Nicara nduhukeho, ntekereza ibyo nkora. Yesu yewe, se buriya hameze gute izuba kandi ko hano ryinshi mu gitondo? Se buriya yogeje ibyo, ariko buriya nabyo arabikora. Ariko nta muntu wumvise uko mazamu. Yewe ni karibu. Ariya ni wowe? Ego ni karibu, ego karibu nawe urazirikana. Iri zuba nanjye amazi nsubiza mu Komera cyane. Ariko we nagukumburaga. Man, ibaze ko mbyutse mu gitondo kandi ndaje ndagusize meze ntabwo ari amaze kuba akomeza kureba ngo umusigaye arangamye. Ni karibu, ni karibu. Ese ko iyo umuntu afite umugabo mwiza byibura. Ndabyutse nyigira izuba rirankubita nanjye numva ndashonje. Hari ibintu mba nkibaza ugeze amasaha akiryamye. Umugabo nyine aba yazindutse ari kujya ku kazi urabizi. Ubwo rero njye rero ndabyuka, nanjye ngo ndebe utwo mu rugo, abana ndajya korera ku ishuri, ariko nyine ndabyutse nsanga uriya muzamu yakubuye, umeze n'utundi tuntu dukoze, nari ndi kugira ngo nduhukemo, mbone gutekereza ikindi kintu ngiye gukora. Iminsi we. Wa mukobwa we rero, amakuru aba ari meza gake kuko Umva, ejo bundi ngo wabaga igiye kuvuga ko Fabiola agiye mu gisirikare, niho wanyitaba. Ntubimbwire. Fabiola ajya mu gisirikare arangije Agiye mu kwiga? gisirikare. Ariko bambe nabyo ntikagemo, kuko nanone akazi k'ubu ntabwo kakiboneka, umuntu agushaka ahantu apfunda imitwe. Uriya muntu wanjye namugiriye inama, ni ko urangije kwiga washatse akazi ukareka kujya mu gisirikare, reka reka reka, nibyo bintu. Oya, n'igisirikare ngo gisigaye gihemba amafaranga, ntabwo ari nka Kuko mbere. nyine sha, igisirikare ku bana b'abakobwa nyine biba bigoye. Oya. Biragoye. Ntabwo nubwo bo burya kibagora cyane, kuko bo bajya ku kwanza na nubwo bajya kujya ku rugamba cyane nk'abagabo. Ikibazo hari ikintu buri utazi, buriya uzingaza kubona umugabo. Ego. Ntabwo nanabona umugabo niba ari umupolisi cyangwa umusirikare nkawe. Izo nkuru se buriya ndazi kubeshya? Ni ukuri da. Babona abagabo kandi bakabona n'abagabo beza, apfa kuba ari umugabo ufungutse mu mutwe utarinjije. Yewe, nicyo kibazo nyine nagize. Oya. Sura, wigira ikibazo cya murumuna wawe. Tugiye gutaramikira aho ngaho nka mwari tukarumbya koko. Sitani ni imyaka myinshi ku buryo umukobwa atashaka. Akarumuna kanjye ari keza. Ya, nyine niyo mpamvu ubwiza bwe ntabwo buzatuma adashaka. Ariko mariko turagiye turaburana. Tutavuga mu bya Fabiola, ntumbwire ko wabyibushye, urabona abana amaburu meza, umugabo ari Umva, ukuntu. Umugabo anyitayeho, urabizi byose nyine twari dufitanye ibyambere, twagiye turabikemura. Umva, ibintu Ariko ni nakugira munani. inama nubwo byari kuri telefone. Erega wowe urakaze, erega mu bantu nyine b'inshuti gushaka nziza. Gushaka ni ugushobora, nabikubwiraga, bisaba kuba uzi ikintu ugiyemo, ukamenya kwita ku mugabo. Burya rero shahu, abagabo na nyine baba bakeneye ko tububaha, umwitaho nyine, kuko n'ubundi nicyo kiba cyakuzanye. Sha, nyine rimwe na rimwe haba harimo n'ibintu by'ubwandu bwo batereka nyine, umugabo ntabwo yambuza gukora ibintu nyine numva nkunze, nawe Ariko akavuga nyine ati, Imana ishimwe kuba Reka nihagarareho nyine. Gashusho Cyane, umva yumva. None se we, harya abana bamaze kuba bangahe? Sha, amaze kugira babiri. Sikuri kuyingayingana Noneho nanjye. yimpeka, umwe ni ujya ku ishuri, undi ni ukwirirwa na n'umukozi, nanjye Ugira najya ku uburagira. kazi. Kuko nanjye babaye. Rero ubwo ugomba babane ari benshi, ugomba kubyarira rimwe nkareba. Ariko sha, mwe muracyari mu ntara, muracyafite imirima yo guhinga, naho twe nyine abona ni aha dutuye, naho turakodesha, sinavuga ngo ni iwanjye. Ubwo dusubire ibindi kandi zamu wanyu rwose. Pumbafu kiwelewele. Umuntu aza agakomanga ngo ukuntu bazabiba. Mukeka rero, ahubwo kanze murebe mutume no ku muhanda. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Kanze murebe mutume no ku muhanda, kuko n'ubundi nkeneye no gutegurira abana ibyo kurya bya saa sita. Nanjye ngende umuzina yabonye agakonje, nkabwa reka nzindukire aha ngaha. Ese ubwo wagenda tutakwakiriye? Oya, nta Mu kibazo. rugo bwa mbere. Oya pe, nyine nabonye agakonje. Tu n'as pas fini avec les filles. C'est les garçons qui Ntahe nyaruke, kumva nanjye ndebe uko ndamutunganyiriza kurya iby'abakozi bya buri munsi, nabyo ntabwo ari sawa. Se koko, ariko umugabo wanjye ntamenya ko wadusuye, uretse ko arababara. Mubwire ko utamusanga. nahageze, namwe ko muzadusure pe, abantu twakuranye tuziranye, umuntu kuko nimunamusure kandi dutuye muri Kigali. Sha, reka nkubwire, ubuzima buba bukomeye, ntabwo ari kimwe no mu ntara. Reka ngende, reka Sha, ngende. Ntacyo, urakoze kutureba. Ubwo nyine mwirirwe, nawe utazabona. Reka nkugeze ku gipangu n'uyu muzamu, mukangure mutume ajye guhaha ibyo kurya by'abana, Sha, nta kibazo. kuko n'ubundi ntabwo wakwirirwa. Ubutaha igurangujije mbimugiye bideni, ubutaha nzabwira uriya mugabo tunyaruke tuhagere. Muzaze mwazindutse, nanjye ndabazindukira, wagira ngo naryamye ndi kubarota. Sha, urakoze gusa, Imana iguhe. Aho rero mugire Kandi nzabizirikana, nanjye nzaza imigozi nanjye. Yego, sawa rero. Nzabizirikana, urakoze, Imana iguhe umugisha. Usuhuze umugabo n'abana. Yego, zamu. Ariko umuntu asinzira ku manywa, ntabwo wararyamye? Ibyo joro ryanjye, ibyo joro ryanjye. None se ijoro ryawe nta kazi, n'ibindi ugomba kubyubahiriza nk'akazi. Ntabwo ngo ushyire ku mpamvu yo gushaka ibyo guteka abana, ndabijyana. Cyangwa izindi byawe utahe, nzajya no urashonje narewe none. Ntabwo wakwira ngo ni ugutaha gusa ibyo ngibyo. Nuko rero ngiyo nguhereze amafaranga, ugende ujye kuzana. Kabisha, ngino nkubaze. Umukozi, umukozi arangara ngo mbabuja ngo ino ukore hano mbaze. Ngino hano we. Gusa ubwo icyo ruhogo rugombwa, avuga ibyo uvuga. Ndabikira mu byawe. Mabusha. Ahubwo urashaka gusimbura umugabo wanjye mu rugo. Ibyo ngibyo ni bosi wanjye, sinabona. Nuko ibyo uruka uvanga ngo utume kuko nyine nsigaye abandi ibyo kurya. Oya, nyumvira rwose. Ariko buriya uzi ko hano hageze undi mukozi nkanga kumuha akazi, cyane umuntu muzima nk'uko waje umeze, naho ubwenge bwawe bumaze gusinzira. Ni muzima nawe. Haguruka ugende hano ku muhanda kwa Korode guhereza ibyo guteka uzane. Agira ndi ukubaza umuntu wumvaga hano. Ugiye kunsaza, ugiye kumfatanya n'izu. Haguruka ujye kuzana, genda umubwire aguhereze amakaroni, aguhereze na salisa. Ndumva ari ibyo ngibyo. Ihute ubanguke, nkeneye kugemurira abana ibyo kurya. Kandi ubwo nanone ni ukwikopesha. Ni ukwikopesha, si wowe kwishyura, ni ukwikopesha. Uzaho amafaranga aturuka. Ahubwo nimba Kubona uhembwa ukabona undumva uzi ngo ihute se nyine, jya kuzana ibyo guteka. Wigirayo. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Eh, le monde part en couille. Aho ugenda nk'igihuba utanambajije ibintu byose. Wambwira ko Akiyica kwa Bosco, umuhereze izo écouteurs. J'ai même pas fini avec les filles. C'est les garçons qui maintenant qui. Kandi uzimugezeho, kandi ntugende uzicuranga. Bosco se kandi nubahe? Ari inyuma ya hano kwa Korode ngo utume, kandi ntutindeyo kuko nkubwiye ko ndibugemurire abandi ibyo kugeza. Ndabikubujije noneho aho kwari aho utundi hagati yaho ndakuragira ngo nijye nyakureba. Ngaho reba, zamugenda uri guhagarara ako si genda cyangwa uze gutaha ugendereho. Ntundebere kibi ukuntu kibona cyakabitse. Don't beat someone's child. Uretse urabibona ko uyu mugoroba ari wo wa nyuma urarara muri uru rugo. Eh, le monde part en couille. J'ai du mal à imaginer ça. Là, les trucs. Eh? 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 Don't beat someone's child. Iki se cyane. Tambuka. Tambuka we. Kera kera kera. Kora kora. Kura kura kura. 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 Kura kura kura. Suba suba. Wa zana zana hano ngangwere. Ni igihuru umuganda umuganda. Umva zana hano dukora umuganda. Uyu ni umuganda kabisa. Zana zana hano nkwereke. Yewe we mere mere. Ni nuza. Help me, help me, help me, help me! None se umva mbabwire. Haya have. Nyine reka mbabwire. Dore uzi mubwire. Umva mubwire. Papa ni umuyobozi, papa ni umuyobozi. Ya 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 ya. Papa ni umuyobozi, papa ni umuyobozi. Mupfure. Ni umuganda ni igihuru. Rero umusatsi uragenda ukakurenga. Gira umva ubu ntabwo uri kubikora neza zarangwese. Fasha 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 fasha. Tuza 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 tuza. Papa ni umuyobozi. Nkogosheye n'ubuntu wari uzanyishura sha. Wari uzanyishura kabisa. Wari uzanyishura nkogosheye ubuntu. Wowe. Ukate rwose rwose. Tuzongera undi munsi. Umusatsi wanjye we. Ziba. Umusatsi wawe se kumarira. Aho. Nandetse we. Hoya have have have. Have ni ordinaire. Tuza vuba. Ceceka kandi tugiye kugutuza. Tuza tuza tuza. Mufate sha, fata neza. Eh, aujourd'hui aussi c'est un autre. Mufate mufate. Have have. Eh, le monde part en couille. Gutya gutya gutya. Peke, peke, ordinaire, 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 ordinaire. Mureke, mureke, twijane, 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 twijane. Hey! God have mercy upon us. Hey! Hey!